Akandi kabazo k'amatsiko, tubwiye ko wenda hari umugore wa kabiri wazanye, ariko bikubuza n'amahirwe yo gukomeza kuba kwigisha iby'Imana. Se kuba waramuzanye hari umumaro byagize, cyangwa n'ubundi wasanze byagize? Oya, ntayo, nawo kuzana umugore wa kabiri nta kamaro. Iyo umuzanye, ndetse n'ibyo wari ufite biracika, biranagenda, kuko ujya mu maisha, mu majyambere, ukamuharara akaguharara, ibyo n'ibyo wari ufite bikagenda. Nta maisha, nta mahoro mu kuzana umugore wa kabiri. Icyo ni cyo nari Yayi. mfitiye amatsiko, kandi ngira ngo wenda abana bawe bazabibona cyangwa abuzukuru bawe batazagira amatsiko w'icyo kintu, kugira ngo wenda bavuge ngo namuze yarabikoze kandi ararama. Ni icyo cyane nicyo nari mfitiye amatsiko. Kurama, nta kurama kw'abagore babiri iyo umuzanye, keretse mbere kera, mbere yo kuvuka kwanjye, nibwo wazanaga na bane na batanu.